Naho bimeze bite se kuri kwirukanga abasigama? Ahubwo se ni gute bitameze uragira ngo uzayirukanka ku munsi w'imperuka nsiganwa n'ibihano by'ibyaha byanjye nashoboye guhunga waretse nkayirukanga njya kwicuza ntanatanga niyo migisha. Noneho so umugisha ugiye kuwukura kwandera ibyawe byose nzi ko ari ibibazo. Ibibazo gute? Ibibazo byabaye kuri Adamu na Eva. Mushiki wanjye afite ubukwa kakanya. Ni gute umuceri waribwa na kira kigabo nazi kije kakanya twe twabanye imyaka n'imyaniko ngiye nkawubura ngiye kuwukura muri ubwo bukwe bwa mushiki wanjye. Nanjye nzese wowe ndi ushatse kuvuga ko utari kumbona ni jewe kare ku bukwe burazamo abagore n'abagabo kuko nabagiye kubukoresha bagiye kuba abagore n'abagabo. Rero ndazanamo n'umugore wanjye kare kasi mushiki wanjye wagiye gushaka ikigabo mwana cy'Kinyabugugu kigabo cyamaye igitekerezo cyo guteka ibiro 2 mwana bari burye bonyine ese ubwo n'ubukwe cyangwa ni bite reka ahubwo kanihuta ntabwo kira kigabo cyamuye abageni noneho bagihira kuko nari mfite amashukuru neza mushiki wanjye yanyubwiye ngo burabira hano bagiye bari muri eliminate se bakorera ahantu ku buryo umuntu atababona. Oya nako cyangwa ni ukuvumba nabi navumbye nabi ntabwo byabereye hano kajya kureba ariko sasha wowe uri muragenda Uga mushiki wanjye mwipfu ubusa undi iryo twarangije kwimara ahubwo muze mudufashe kuzuza ntabwo urabyemera urateye induruzi nibigerega byashize amushiki wawe ubwe nawe nubwo yifuza no kukureba kateye intambara Ndabisha umugeni